Ubundi kera nari mfite imyumvire itari yo kumva yuko hari akazi gasuzuguritse. Nanjye nyine nabonaga nagomba kuba umumotari. Noneho nanatangira ikimotari, ndibuka yuko icyo gihe najyaga nambara agapfukamunwa kugira ngo inshuti zanjye batambona. zitabimenya. Harimo na bamwe bajyaga banseka. Ukora ikimotari wambaye agapfukamunwa se? Yego, kugira ngo batamenya nyine. Numvaga ari akazi gasuzuguritse, ariko yari imyumvire itari Imana imbabarire. Nyuma nyine nza kugenda njijuka, nkumva n'inyigisho cyane cyane z'umukuru w'igihugu zidushishikariza gukunda umurimo n'ibindi nk'ibyo ngibyo, bigenda binyubaka. Ngeze igihe nza kuba proud y'akazi kanjye, nkajya mpostinga kuri WhatsApp. Nari mfite abantu benshi bareba status zanjye, nkapostinga, nkabona abakiriya. Rwose naje no ku mbuga abakiriya bahari pe. Noneho hari inshuti z'Abanigeria twigeze guhura, niga ahantu ibintu bya filmmaking na TV production, tuba inshuti. Noneho bamenye yuko ndi umumotari, birabashimisha, bakajya bansupportinga. Noneho baza kumbwira: "Ariko turiya tuvideo postinga kuri WhatsApp, WhatsApp, wajya udushyira no ku mbuga nkoranyambaga, ko ushaka kubona n'abanyamahanga ukaba wajya ubatwara, ko hano mu Rwanda bahari." So nuko naje mbona abantu barabikunze, None se baranatangaye. kuki kumva wize ibintu bya film making n'ibindi, kuki atari byo wakoze bikarangira utwaye moto? Buriya rero akazi ushaka kuba nakoze n'ibintu byinshi: nabaye umushoferi, nabaye umwarimu, n'ibindi bigiye bitandukanye. Ariko nk'umuntu ushaka gutera imbere, ni mu rubyiruko ruri hano, turi mu kiganiro cy'urubyiruko, barabizi, iyo ushaka gutera imbere ni byiza yuko wakora ikintu cyawe, ukaba wakora akazi kawe, business yawe nyine wigengaho. Mu by'ukuri nibwo ushaka kuba nyine waba successful. Akazi gashobora kuguhemba neza, nibyo, ariko hari igihe kizagera uba utagibashe gukora ka kazi, hari igihe kizagera upfe, abana bawe bazazungura iki? Ariko business bashobora kuyizungura. So iyo ushaka rero kugera kure, ukarenga imbago izi ngizi zo kuba wabona amafaranga agutunga gusa, ukaba wakora n'ikintu kizanagumaho na nyuma y'uko umaze gutabaruka, cyangwa se niyo waba uri umusaza, nkeka yuko gukora business yawe ari ibintu ushaka kuba wakora, ari umwanzuro mwiza. So rero kubera yuko ntari nshoboye guhera ku byinshi nko kugura imodoka n'ibindi, nahere nishimye aho nishikira, ndavuga nti: "Reka nze mpera ahangaha." Ubwo Ariko urugendo rurakomeje, urugendo tuzaba tureba aho rurakomeje bigana. cyane.